murakoze cyane, mbahaye ikaze, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Reka mbere yuko twinjira muri Imana dusenge. Turagushima Imana yacu, tugushima kubw'umwanya mwiza uduhaye ngo twige ijambo ryawe, urituyoboremo kandi uhe buri umwe wese uzaryumva ndetse n'uzarizirikana kugira ngo rizamukize kandi rizabashe kunganira mu mutima we mu bya mwuka, mu izina rya Yesu, amen. Tugeze rero ku ngingo yo kuwa kane, aho ingingo yo kuwa gatatu twayirangije yari iri kutwereka ingingo z'ingenzi ziri mu rwandiko rw'Abefeso Pawulo yandikiye Abefeso. Twabonyemo ingingo zigera kuri 16. Rero uyu munsi tujye ku ngingo ikurikiyeho ya kane, ivuga ngo urwandiko rwandikiwe Abanyefeso mu gihe cyarwo, cyangwa se igihe Pawulo yandikiye Abanyefeso byari ngombwa cyangwa se byari ingenzi, byari bikeneye kugira ngo bakire uwo mucyo. Mwibuke ko turi ku cyigisho muri rusange kivuga ngo Pawulo n'Abanyefeso. Ahangaha rero badutangije isomo rivuga ngo dusome mu Befeso igice cya mbere, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Urafata bira yawe uhasome kugira ngo uharebe, ariko muri make bari kutwereka ko Pawulo yatangiye urwandiko rwe abwira Abefeso ko ari we ubandikiye, ndetse anabatashya cyane abifuriza gukomera muri Kristo Yesu. Hano batubajije ngo Pawulo atangira ute urwandiko yandikira abizera bo muri Efeso kandi arusoza ate? Ni iki twiga ku bijyanye n'ibyifuzo byinditse kurusha ibindi abafitiye? Icyo yabifurizaga gikomeye cyane ni uko bakomera muri Kristo Yesu kandi bakamwisunga nk'uko byose cyangwa se abo mu isi bose bagomba gukizwa n'igitambo cye n'ubuntu yabagiriye. Niyo mpamvu Pawulo akomeza abifuriza gushikama muri Kristo Yesu bagakomerera muri we. Rero hano hari amagambo avuga ngo mu ntangiriro z'urwandiko Pawulo avuga ko ari we warwanditse. Abajya ahajya kuba hagati na hagati mu rwandiko Pawulo aho kivuga mu izina, akivuga mu izina aho yiyita imbohe ya Kristo kubw'abanyamahanga, ari nabyo bitangira ugutekereza kwe ku murimo akora nk'intumwa. Ahajya kuba ku musozo w'urwandiko yongera kurengurira ku gifungo cye, maze agasoresha amagambo buye bwite. Nubwo abahanga bamwe bahakana uko uru rwandiko rwanditswe na Pawulo, ni ingenzi kuzirikana ko uru rwandiko rugaragaza neza ko ari Pawulo warwanditse. Abakristo benshi bemera ko Pawulo ari we warwanditse, kandi nibyo koko. Benshi bitewe n'amagambo babonamo mu bahanga basanzwe bashaka kuruhakana cyangwa se kurinyo bavuga ko atari warwanditse, ariko nk'uko twabibonye ku murongo wa mbere tubona ko atangira yivuga ubwe. None hano baratubaza ngo ni mu buhe buryo Pawulo ahagaritswe umutima n'ingaruka zo gufungwa kwe kuzagira kubizera bo muri Efeso? Batubwiye ngo dusome Abefeso igice cya gatatu, umurongo wa 13. Ubwo ufate Bibiliya uharebe urebe icyo iryo somo ritubwira. Gusa hano muri make Pawulo yarahangayitse kuko ntago yongeye kubona umwanya wo kuza guhugura abakristo bo muri iryo torero, ndetse biramugora cyane. Yumva rero abahangayikiye kugira ngo kubera ubutumwa yari afite cyangwa se yari ahavuye mu gihe kitari gihagije ngo abashe kubigisha. Rero ngo urwandiko rw'Abefeso n'urusangiye igihe ndetse n'ibyari biri kuba muri iyo minsi n'izindi nzandiko Pawulo yandikiye muri gereza arizo Abakolosayi, n'urwandiko yandikiye Filimoni. Nanone bisa naho hashize igihe kinini uhereye igihe Pawulo yakoreraga umurimo we muri Efeso. Pawulo ashobora kuba yaranditse urwandiko rw'Abefeso ari muri gereza i Roma ahagana mu mwaka wa 62. Nitwibuka ku ngingo twabonye mu ngingo yabanje yo kuwa gatatu, batweretse ko hari buri butumwa yabwanditse ari muri gereza i Roma. Rero hano barasoje n'amagambo atubwira ngo urwandiko rw'Abefeso Pawulo avuga bike ku birebana n'ibihe abo yari yandikiye bo muri Efeso bari barimo. Ibyo yatekerezagaho byari byinshi. Aravuga ku by'igihe kigari cyane uhereye ku byemezo Imana yafashe mbere yo gushyiraho impatiro z'isi, maze agatekereza ku buryo bwagutse insanganyamatsiko zikomeye z'agakiza Imana yatangiye muri Kristo. Mu kugenza atyo, urwandiko rwe rwerekana ruhanitse mu buvanganzo bukoresha interuro ndende, imizimizo igenda isubirwamo, ndetse n'imvugoshusho ziteguwe neza. Pawulo ashobora gukoresha uburyo nk'ubwo ahandi. Ni wareba nko mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 31 no kujya kwa 39. Nyamara bibana cyane ku Befeso rukaba rurangwa cyane no guhimbaza, gusenga n'imvugo yo kuramya, maze agatanga abyitondeye
imirongo iteguwe mu buryo bwiza kandi ivuzwe mu buryo bwa gihanga. Aha ngaha rero ni amagambo Pawulo cyangwa se urwandiko rwe rugaragaza ko Abefeso yabifurizaga ko bagira bashikama muri Kristo, bakamusenga, bakamuramya ndetse nk'uko bivugwa bigaragara mu mvugo ze zitandukanye muri uru rwandiko tuzagenda tureba mu byigisho bizakurikiraho. Reka rero Uwiteka abagirire neza. Ubwo muri video ikurikiyeho turareba kuwa gatanu tuzareba urwandiko rwiganjemo Kristo. Reka uzakurikire video ikurikiyeho. Murakoze.